Ma, wabangukije. Magorwa. Ma, umwana wanjye. Ma. Magorwa. Humura, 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 bangutse amazi. Umwana wanjye. Bangutse, bangutse. Mfasha, mfasha, mumfashe, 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 mumfashe. Mami, wakwihanganye ukanywa amazi. Tuza, tuza, nywa amazi. Muhe, Nywa muhe. amazi, nywa amazi. Mana yanjye, Mana. Muhe, muhe. Mumfashe, mumfashe. Ma, Mami, wakwihanganye. ma, ma, None wabaye iki koko? Magorwa, magorwa, wabaye iki? Mama, mama, ubaye iki? Olive. Ni njyewe, ni njyewe. Mago yo, umwana wanjye Magorwa, Mago, uri muzima? Mago yo. Ngo yarabaye. Mago, reba, reba, reba Magorwa, reba Magorwa. Oya. Mama we, tuza, Magorwa yakize. Hano uri Tuza. muzima? Wowe tuza. Ko nta Mureke gatege. yicare, mami. Yeah, Nawe yeah. yicara. Banza wicare. Yicara. Rekera umwana yicaye. Icara, banza. Wowe banza wicare, mama. Magorwa ni muzima. Mago, uri muzima? Ni muzima. Awe, shema. Icara, Mana. icara. Yo yo, mwana we. Meze neza. Mana ishobora byose. Ibibazo biba mu nzu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yalla yo, utagwa mwana wanjye. Rwose ntabwo urakira. Yo. Ko mbona ari ibibazo gusa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Se mama, byaba bigenze bite ko nsanze wahwereye? Bambwiye ngo umwana wanjye ngo Rwose kiranywa. ngo ka kabari karamuroze. Oya, nakize, umwana wanjye ubwo ari muzima, humura. Ngo karamuroze ka kabari ke, ngo ni umugore. Mama, rega ibibazo, iyo ibibazo bibaye, aho kugira ngo noneho haze ikindi kibazo, ahubwo wishyira mu mahoro. Ni babiri ku nguku. Umwe yarakize, none reba. Nasabye Imana Nyagasani, reka nkubwire mwana wa, ntakubeshye, hagize n'umwe mbura muri mwebwe. Ndabona ngiye kuzaba nanjye Magorwa wa kabiri. Oya mwana wanjye, Mbese oya, ibibazo oya, ko oya, mwana ibibazo wanjye, bitagishira koko. Olivier, mwana wanjye, tuza, tuza, umva. Nsigaye mpora mu gahinda nanjye. None se ubu birumvikana ubu? Basi mwampaye amahoro. Urugo rurimo Nanjye. amakimbirane rero niko bigenda. Ibi bibazo twahuye, ariko ndasari, ndasenga, natanze icyifuzo mwana wa. Oui, mama, ndakumva. Ubu koko we ntibaba barakuroze mwana? Mbega urugo ruraha! Mama, ndi mutaraga, niyo ntaba noneho Magorwa ari gupfa bya nyabyo. Urumva ukomeye, umeze neza? Ngenda komeye, meze neza, niyo ntahaba. Iki? Amaraso burya si ikintu. Karame mwana wanjye, icara, icara mwana wanjye, icara. Amakuru se ko twari twarakubuze? Mwana wa, sha, ibibazo byo muri uru rugo byarandenze, njya kureba umumama w'inshuti yanjye, baranyobora ngo atuye i Kabuga. None nje nsanga ahubwo bikubye bya bindi narinzi. Mbwira iby'urupfu rwawe n'uburozi bwo muri uru rugo, nirwo rwego mugezeho. Mama. Karame. Ntabwo mbizi niba ari uburozi, ariko dore urabyibuka ubushize ubwo wa muhungu yazaga aje kukureba, ngo wa mwana umwe twarwanaga, dore yasize yanamvunnye. Nuko umugore wanjye araza, ngo ngira ngo ni urukundo, ampereza icyayi. Amaze kumpereza icyayi, natangiye kuribwa mu gatuza, umutima utangira gutera cyane. Ibindi byakurikiyeho simbizi. Nisanze ndi ku mudamu kera nigeze guhereza igishoro. Mwana wa nanjye, kuva nakumva iby'ayo marozi nahise ngwa muri koma ariko n'ubundi baravuze ngo akamasa kazaca inka kazivu. Mu bakobwa bose wabanaga nabo koko, hari uyu nguyu Sugi, hari Imiri, noneho urumva n'uwo wahaye ngo igishoro. Ubu wahisemo kariya kabari ko kuba ari we mugore wumva watunga? Ahubwo mama. Karame. Wese umva sha, we umva, ariko sha Furore, ntukazane ibintu by'imitekamito. Mudugudu. Komera, komera. Amahoro. Amafaranga ngiye utari kuyampa bimeze bite? Amafaranga yawe rwose, tuza, tuza, ngiye kuyaguha. Burya ubundi muri manga? 120,000. 120. Ndayakeneye rwose. Ni na duke utwo dufaranga. Ari hese Hari yame? Umva, hari ahantu nakoze deal ya miliyoni 3. Ubungubu bagiye kuyampa. Cyangwa ni muri ya envelope? Oya, niyo mpamvu nitwaje envelope kuko bagiye kuyampa. We tuza nzakugura. Ubu mbyizere? Uzangura n'akantu? Kunyizera gusa. Nyuma y'iminsi ingahe? Jya uvugisha ukuri, nyuma y'iminsi ingahe ubariranyije? Byarenze umunsi umwe. Iyo envelope ntugiye kuyazanamo? Iyi envelope niyo igiye kuzana amafaranga. 3 miliyoni ni nyinshi cyane. Jya ni make se. Sawa rero, ubwo nta kibazo. Reka nihangane ubwo ngubwo. Uyihangane, nanjye ngiye kugenda nshakishe ndahita nyazana. Barampa amafaranga mite nza ngurure. None aratumaze ngo sinkindire mu nzu ngo narabweragiye ngo ndabunga. Niko se mwana wa? Mama. Ibyo uvuga ngo ntubizi ahubwo se. Mama. Karame mwana wa. Uzi umwanzuro nafashe? Nafashe umwanzuro ko ntazongera gukunda. Uzongera gukunda? Mwana wa reka nkubwire, nubwo ibibazo ari ibibazo, mbese ubwo wibuka ko ari mwe bana mfite, muramutse mudashatse abagore ngo mubyare umuryango wanyu waba uzimye burundu bana ba? Se muragira ngo nzapfe gutya? Ese ubu murabona neza neza ntari mu nzira zo kwipfira n'ubundi? Muragira ngo umuryango uzime bana ba? Oya, wenda uriya tuzashaka n'ubuyobozi, nsaba inge n'Imana Nyagasani. Umva, ubu nasubiye ku musari, ndasara igipindi ku gipindi, kandi ndabizi Allah azabikemura byose. Mama wanjye rero ntabwo uzi ibintu byakurikiye nyuma biriya byose. Bijyanye n'iki se noneho mwana wanjye? Waragiye urabura Magodwa mu guhera kwe, ariko Magodwa niba yarabaye umuhanuzi nibyo bintu nanjye nazi. Mwana wa basi mbabarire, bijyanye Magodwa yagize gutya arambwira ngo noneho ngo yarose ngo intare ngo imukura mu mutima. Ubwo se ibyo noneho kubimbwira nibwo yahitaga hakurikiraho iby'uburozi. Baba baramurozi. Niba yarabaye umuhanuzi, niba yari umupfumu, ibyo byaranyobeye. Noneho ambwira izindi inzozi z'ukuntu ngo yarose inzozi z'umukobwa, ngo arota n'inzozi ngo z'umugore. Umukobwa asomeza ngo bacukura ibyobo. Ariko manyisha. Unyumvire ibyo byobo noneho Magodwa noneho ibintu agezemo. Ubu mwana wanjye izo nzozi ubwo zihamura iki mama? Ubu murambwira ngo noneho ngo inzozi umbe noneho ikirenzeho ngo icyo cyobo cy'umukobwa yacukuye ngo kirimo inzoka mbi cyane. Ngo iki? Kuri umuntu mukuru basi ibyo bintu wansobanuriwe izo nzozi. Ngo icyobo ngo kirimo ngo ni nguyu. Nubwo ibyo bintu bihamuriye. Ni ukuvuga ngo igihe nari ndi kurwana n'umwuka wa nyuma, nagize igisa n'iyerekwa. Mbona umugore n'umukobwa bacukuye ibyobo bibiri, ariko icy'umugore cyari gitoya, ariko noneho icy'umukobwa ari icyobo kinini kandi kirimo inzoka ziryana. Njye nanagize n'ubwoba ahubwo kibimbwira. Nanjye ubwanjye ndi kumva umutima, amabere, byose biri mu biriko. Ntabishobora byose. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo ibyo bintu byanteye ubwoba kubera ko sinzi ibintu ndi kubona, nanjye ubwanjye biri kuncanga. Izo nzozi wamenya zisobanuye iki koko mama? Mwana, ibyo byose igisobanuro ni urupfu rwawe, izo nzoka, izo ntare, ni ubugome nyine bwizingiye aha, ariko aho Mwiriwe abana. Mwiriwe. Mwiriwe mutima wawe. Mwana nawe mukeye. Uraho. Komera uri busitani. Ngomera uti, ngomera uti. Ese neza. Urumva urukoroherwa. Imana ishimwe rwose. Mama. Karame mwana wawe. Umugabo rero yangiriye neza. Umugore niwe wamvuye. Umugore we? Imana ibaha umugisha abana banjye. Umugabo yaramfashije mama. Kamureke musigare muganira, reka mbe niganira n'uyu mukobwa. Yego mama, ngaho mujyane ube wumva akayaga. Umuntu agirwa n'abandi iyo batakwishe baragutabara nyine ni nk'uko. Naho rero umukecuru ngize n'Imana ndabasanze. Inzara igumeze nyinshi koko narakoze ikiraka. Mpamagare iyi ngegera ngiye nyereke. Sha. Sha. Kari umeze ute se? Meze fresh. Ko wabuze se? Ninde tuvugana sinakumenya. Sha nikaguye muvugana ubu ngubu ntabwo unyibuka. Se ni wowe bite? Ni byiza cyane. None se ko nta mafaranga yanjye nabonye mwana? Wowe umuntu yimba agukoreye deal, kuki wowe utubahiriza amasezerano? Amafaranga y'icyo ugize ngo buriya mbishatse nawe ntiwamfunga buriya. Uvuze ngo iki? Ko mvuze wakumvishe. Umva nkubwire. Ariko ubundi muri mangahe? Nyine umva nkubwire. Aha, aho ngaho ni sawa. Ni 3 miliyoni zonyine. 3 miliyoni ntabwo byakunda. Ko ibiki bitakunda? Ko nge nagukeneye deal, ni gute umbwira ngo ntabwo byakunda? Deal nagukeneye ntabwo yakunejeje? Ntacyo. Ngwino nsange kwa Nayinzira mbe nguhaye amafaranga. Kwa Nayinzira? Ariko ibyo mvanaho akarindi nyine. Umva, kwa Nayinzira reka nze magusanga. Reka mfate akamoto ubwo ndahaje. Ngiye kaguye, reka nkubwize ukuri, uramutse utayamaye uzi ko naguteza amahembe akajya aragushika. Okay, sawa rero ubwo reka nze. Umva rero nkubwire mukecuru, baca umugani mu Kinyarwanda ngo ifuni ibagara ubushuti ni akarenge. Uyu mugabo Magorwa ntabwo nzi ko ari umusore wawe. Rwose twamenye ko yamera umugore igishoro aricururiza, ariko ngize n'Imana ndahabasanze. Ubu izi saha nari ndi kuvugana kuri telefone na musaza wa Miri. Miri wa mukobwa? Wa wundi nawe mukobwa. w'inshuti ye. Ngo dukine deal, ngo arebe ukuntu yamutorokesha ngo amujyane Uganda, yamara kujya i Bugande. Miri uyu nguyu ngo wari inshuti Aturuka se y'Amagorwa kandi atekeshwa umukobwa n'iki? nakundaga nawe. Icyo ashaka, arashaka kumpa amafaranga kugira ngo umuryango wanyu usigarane icyasha. Abaturage nibaramuka bumvishe ko Magorwa yapfuye bakaza kumushaka, nzabihamya yuko Magorwa yapfuye. Ubwo icyo ari icyasha ashaka kudushyira ku muryango wacu. Yewe ni ukuvuga ngo arashaka kumpa amafaranga nihaba inama y'abaturage, kuko ku buri wa kabiri haba inteko y'abaturage, hazazemo icyo kibazo bambaza uwo mukobwa Mira aho yaba yaragiye, kuko baba bazi ko Magorwa yapfuye. Ayo mafaranga rero njye niya nayigaramye, nzarya akagabuye. None se ko wagiye ukanyanga, Reba igihe cyose cyari gishize tutabonana. Aya mago. Njyewe ubu ngubu witonze ubu ibintu byancanze, sibyo? Ngo umugore ngo barakuroze, whatever, ntabwo mbizi Imana gusa. Nyine ni ukuvuga ngo buriya cya igihe wazaga kundeba, ibyo wabonye byari bike. Izi bintu noneho izi nasigaye mu muriro, icyo bita itanura. Urumva nsigara ndwana n'murumuna wanjye wabonye hariya yifatanya n'umugore wanjye shaka, bakajya bandwanya, umugore wanjye agakomeza gusambanira mu nzu yanjye mbireba nkihangana. N'isoni? Nta n'isoni. Shana, ariko nawe simbizi. Ese ubundi buracyasenga? Nakubwiye ujye usenga. Gusenga Imana, hari ukuntu uba ufite ibibazo byinshi ariko Imana ikagukiza, sibyo? Reba nk'ubu kubera urukundo rw'Imana navuye kuri airport nimugoroba, n'ubu sindagera mu rugo, sinzi musaza wanjye, naraye muri hoteli mpita nza. Njye ndavuga ati ninyure kwa Magorwa, ariko simbizi. Icyo ari icyasha bashaka kunshyirira ku Bakibagerekeho. Yunguka iki? Kandi ubu ni umukobwa bimwe yirizaga yigwangwaza ngo Magorwa we, ngo mudugu, ngo mudugu. Uriya mukobwa ntabwo ari muzima, ntabwo ni irya rya mukobwa. Yapfuye, nanjye ndaho ngo ndi na, ariko se Imana ishobora byose. Ubu se umukazana nzemera noneho n'usatena, uzi ko najyaga mukunda mvuga ngo niwe mukobwa. Maze ubu n'ubu bashobora kuba bakatishije Jagwa Nyabugogo, ahubwo ubu ngubu bashobora kuba banambutse. Uriya mukobwa uzi ko atari Cyakoze mwiza? sha, umwana w'umuntu ntabwo ari Uriya mukobwa ntabwo ari mwiza. Wabonye ukuntu yizera ngo mumutere mumujyane? Umuntu ni umuntu. Magorwa. Mbona aripfuje, mbona icyuya kiraje, mbona ibyanga n'ubutu biraje, mbega umukobwa we! Olivisto, mpite mbihuza na za nzozi Magorwa yatubwiraga cyagiye mu rugo. Ahubwo si ubwo ngubu utabihuje, urumva Ibi ahubwo by'ibyobo urumva atariho n'abagore biva bijya. n'abakobwa n'inzoka. Ashobora kuba abyihishe inyuma uriya mukobwa. Ubwo se kumutorekesha byo bije bite? Ubwo se wa mukobwa wacukuye icyobo kirimo inzoka yavugaga? Uwo niwe watorotse, n'ubu bamukatishije, maze ubu bagiye gukata Jagwa. Cyangwa asigaye ari umuhanuzi. Ushobora kuba utagisenga Mago, ushobora kuba utagisenga. Nuko nayo erega bamubwiye ari mu bigeragezo byinshi. Uzajya witwaza ngo Yobu nde? Mago, ukwiye kwegera Imana. Ntabwo nagiye kure yayo. Ntabwo nagiye kure yayo, banza umbwire aho ya mbere na byose, banza umbwire ukuntu bakuroze, simbizi wareva, njye ntabwo mbizi ubu ngubu. Mbwira ukuntu Nabivugiye muri bakuroze. salo, ariko wabyumvishije, sinzi impamvu ushaka kubinsubirishamo kandi urabona nta. Uriya mugore wawe niwo wifashe akakuroga? Yarandoze kabisa, gusa sinzi nimba ari we wabikoze 100%, kuko nkimara kunywa icyayi numva umutima watangiye gutera cyane, kandi nta bundi burwayi njye nari nsanzwe mfite muri njyewe. Ariko byibuze ushobora kuba ufite warakomeje gusenga, kuko ukuntu nasohotse hariya numva nta mbaraga n'izi saha, ariko byibuze kuba turi kuvugana ndumva agatege kari kugenda kagaruka gake Ntugire gake. ikibazo wowe, erega ibintu byose iyo ubishyizemo Imana. N'ubu nagiye kwiga, urabizi kwiga hariya hanze ukiva mu Rwanda aba ari ibibazo, sibyo? Ariko nyine iyo ukomeze wiragiza Imana, nk'ubu ngubu nje mu karuhuko ariko nzasubirayo, ariko muri aka karuhuko ndakwijeje nzakuba hafi uko nshoboye, sibyo? Ariko nawe wegera Imana, sibyo? Ndishimye kabisa, umunsi ni uwanjye nawe. Niba uriya mugabo yapfuye, ni ukuri icyo ushaka cyose ukinsaba Ese uyu munsi. uramutse usanze atapfuye byagenda bite? Ntabwo bibaho, nta burozi, nta pirate y'uburozi ibaho. Ubwo gahunda z'uyu munsi Hasi ntabwo wizereye? Wabyirebeye kundi ukurikiyeho, niba tumaze gusohoka igiye gukurikira, niba turi bubane hariya noneho wa mukecuru agataha, ntabwo mbizi. Niba tugiye kubana. Tugiye kubana. Twabanye. Ariko wa mukecuru atahe. Gusa wamugenga agataza ari hehe? Kuriya mukecuru nawe yaruga ako kagabo rero kaguhamagaye hano, niko nako ntashaka ko tugumeza duhagaze ku muhanda mukamagana. Nyenzi ko katazanye n'ubunani, ndi kubyibaza. Siko duhora mu bintu bidasobanutse bimwe nk'uyu. Meze ute se? Fresh. Kuba duhejeje imihanda. Aha ntabwo nabaheza, ntabwo nabaheza, nawe urabyumva, abamotari bo muri ino minsi baratinda, ariko ndatebutse. Ndabizi ko uba ukeneye umuntu warangiza ukira ibintu byo gutinda. Ah, nanjye niyo mpamvu mbangutse, niyo mpamvu neze moto. Murangize game wantu ntabwo. Vuga nimero rero byakwa. 0782907227. Ureka amaze bushyizeho miliyoni 2.5, senkisi uzayama nyuma. Ureka amazina ariko aguye. Cyari n'umupfumu koko. Ah, rega bino bintu tuba twarabyigiye. Nayohereje. Sawa, murakoze, sawa. Bibi, tugende, ndumva nanananiwe. Faranga agira iyo ajya akazi. Miliyoni 2. None se muyobozi, Karame. ubu inama watugira ni iyihe hejuru y'ibi bintu byose byose numva bigisukiranye koko? Umva inama rero nakubwira, mukecuru. Urabona ko uyu muhungu wawe afite abanzi benshi. Afite abanzi benshi. Ariko ikigaragara cyo Imana imuri imbere n'umuryango we. No kuba yarokotse hariya byonyine. No kuba yarokotse hariya ahantu, Imana buriya nayo birimo rwose, imuri imbere. Aba yarapfuye. Ariko benshi n'uwo mukobwa ubu yatorotse azi ko umugabo yipfiriye, kandi ku bw'amahirwe y'Imana aracyariho. Ni ukuvuga ngo rero Imana iracyamuri imbere. Gusa njye numva nta kindi kintu nababwira kuva mwamenye Kabitera, mukaba mwamenye Kabitera, murebe umuhungu wanyu mumugire inama. Gusa nayo mfite akazi kenshi, hari n'abandi baturage baba banyeneye. Birumvikana muyobozi. Ntabwo ari ibi byonyine, no hirya no hino zirara zishya. Imana Udugu, ikurinde. urakoze cyane kandi ujye ubinyangamugayo nk'umugabo. Nzarya akagabo wa mugabo we. Abaturage nicyo bagutoreye. Muri iki gihugu. Unsuhurize n'uwo mugore wawe kandi Ndamusuhuza, nta mugumye kibazo. mumfashe dusenge, ara wenyine niwe wenyine. Mubwire ko tumushimira cyane. Ngaho reka ngende. Yego. Ngaho mukecuru. Genda amahoro. Nawe musigara ayandi. Abanjye ni ibi ngibi. Ihangane, uretse kubereka Imana yonyine, ibi bintu birandenze bana banjye. Ngiye kujya nsenga rwose, noneho ndabona ibi nanjye byandenze. Semagogo, hari ikintu numvishe uvuga kandi ntabwo ari sawa. Wavuze ngo ibintu by'urukundo wapi, hariya turi mu nzu nta n'isoni. Ntabwo ari ngombwa kwiheba, abakobwa bariho sibyo kandi beza. Ubundi wabonaga uzajya gushaka uriya mugore w'amayoga ukumva biza kuvamo, oya. Ariko Ushatse nyine nk'umuntu usenga. Urugero? Si ubwo ntabwo wumva man. Umuntu usenga nyine nkanjye. Nkawe se? Sha mwana, iby'inkundo rero, urabona nk'umuntu iyo ababajwe mu rukundo, biba bigoye kugira ngo wizere umuntu. Urumva ukuntu kenshi cyane njye ngenda nkunda mu buzima nyine, nkatenguha n'abantu, kugira ngo bizahite biza aka kanya uvuge ngo wongeye kwizera umuntu bitwara igihe kirekire. Mbese basi uba wumva unkunda? Aya mago tubireke, uzabitekerezeho, sibyo? Uzabitekerezeho, gusa ikintu cya mbere gusenga, sibyo? Gusenga ibintu. Wabaye mwiza. Ahubwo nari ntegereje yuko ubimbwira, ako kantu kuba utakabanje. Ni ukuri, urabona ushaka akarake kirimo yo hanze yakuguye neza. Hanze ni sawa, hanze ni sawa. Vuga gakeya mu wanjye. Ibaza kumvisha kuneri yanshimye ako. Hanze ni sawa, man. Nta muhungu uragutereta se? Sha, ese urumva wabura koko, keretse utari umukobwa. Bana banjye, ntabwo mushobora kumva ibyishimo nishimye, ariko Magorwa, ndabizi uri umwana mukuru, ariko reka dushimire umwana wanjye Olivier. Olivier, Imana izaguha umugisha mwana wanjye. Ukoze cyane mama. Uyu mwana wanjye Olivier yaragowe, yahuye n'ibibazo. Mama, uzi ko nkumbuye no guseka se? Yo. Nyuma y'ibibazo bibaye byose ntabwo mperutse guseka. Reka nkubwire, waragowe, winjiye mu buzima bw'urugo rucuramye rwo kwa Magorwa wa mwana wa, ariko uri intwari kandi iteka ryose ndakwemera. Reba, sinzi intambara uri mu Rwanda bakubita, sinzi kubona mwene nyoko apfa ukamenya kwirukanka ukajya gushaka umuvuzi, sinzi urimo uranshakisha nanjye ubwanjye. Ugize ibibazo urakomera, nanjye nabaye umuntu mukuru. Mwana wa, ndagushimiye kandi nzahora ngusabira umugisha ku Mama, nanjye Mana. nagira ngo mboneho mushimire kandi warakoze bro. Warakoze gushima. Basi se warakize noneho burundu uri kumva gukandagira Ubona ko na ya bande nayikuyeho. Naje nta kibazo mfite kuva cyagiye nava hari. Erega abana ukanze nyine n'amazi. Ubundi ibibazo birashira, ibyo kuvunika no gupfa ni ibintu bibiri bitandukanye. Reba yewe. Nsonge ko yapfuye. Nabikubwiye. Ibisebyo ni ibiti, isura iteye iturukanye. Ngo sheri ngo kacyayi ngo ngacira ngo nagukunze. Uribuka avuga cyajya avuga icyayi ngo agaseko k'uburozi. Wumva nagira ngo nkubwize ukuri wowe Keri. Naciye mu gicucucucu cy'urupfu ariko sinapfa. Nta umva Imana itasinye ngo nta mwana w'umuntu wavuga ngo upfa ngo bikunde. Ubwo bugome bwanyu muba mukora Imana izabi. We bugome. Cacaka. Ubona ukuntu mushoreranye ntizijya konera umupfakazi. Sindi kumwe namwe none. Imana izajya ibatamaza. Mwatumye bibaho. Wowe uratinyuka ukongera ukanakandagira ahangaha nta soni. Ako sha ni ingyagi. Amubonye ngo sheri ngo ngakira ngo kacyaye ngo nagukoreye ngo nisubiyeho. Nkivugisha ngo namenye iby'abashakanye kumbe byari byishinye mu burozi. Wa mugore uri shitani, uri umugome. Ariko umva ko bavuga ngo Magorwa, ngiye umva ngiye guhangana nawe. Izi ntambara ntago naziguma mushere. Ntago ngiye nzongera kuba Magorwa muri. Umva ugiye kubona Magorwa wa nyawe none. Nanjye sinkibariho to. Nibagende. Shaka kuduhekura umuvandimwe. Bari bana, umva bana ba. Reka mbabwire, n'ubundi njyewe nyimva mu giturage kuriya naje ngo tuganire nk'umuryango turebe ikibazo, ariko ibi bibazo birahanga, ariko ikintu mbasaba akantu kamwe kandi kazanabafasha. Ubundi si umumama, ubundi bagiye. Oya bareke bohohe, ahubwo ikintu nifuza abana banjye ni uko mwaba umwe mugakundana mugasenyera hamwe, kuko nimutatana abanzi bazahora iteka babameneramo. Iteka ryose umwe akarinda undi, undi akarinda undi, sibyo? Ese ayobewe ukuntu amutabaye hano umumotari yenda kumwicira? Reka ninjye imbaraga zawe nawe ukaba imbaraga zanjye. Olivier mwana wanjye, wihangane ariko singuheje. Urabona ibibazo bagucishije, twagucishijemo na kuko myaka yawe byari ibyanjye reka n'ubundi. Ihangane, uba ugiye hanze mvugane na mukuru wawe, mubwire n'ukuntu agomba kujya agomba kukwitaho kandi akaguha n'agaciro, kuko uko ungana uko umaze kutwereka ko ufite ibitekerezo kandi ushoboye, sibyo? Urakoze cyane. Ntabwo nguheje mwana wanjye. Urakoze, kame nsohotse ubundi rero turimo mba. Kandi bro ndagukunda mana. Olivier amaze kunyereka ko amaze gukura, akeneye ukuri no guhabwa agaciro. Mwana wanjye Magorwa, icara neza, urumva ukomeye se? Mwana wanjye Magorwa rero, umbabarire. Umbabarire. Nanjye ubwanjye sinzi ngo ndahera he, sinzi ngo ndabigenza gute, ariko mbabarire. Urabona hari inshuro nyinshi nagiye nshaka kuganira nawe, nkakubwira ngo tuganire, nkakubwira ngo mfite ibanga, hakagenda hagira ibintu byinshi byitambika. Ariko pe mfite ibanga maranye imyaka 30. Ibanga umaranye imyaka 30 niriye mama? Banga utambwiye kuko nkabangeje imyaka 30 utarambwira iryo banga. Mwana reka nkubwire, ndagukunda, ngukunda kuruta uko nanjye ubwanjye nikunda. Yewe ngukunda kuruta uko nkunda na Olivier murumuna wawe. Utangiye kuntera agahinda. Oya mwana wanjye ugira agahinda kandi aribyo ndimo nkubwira. Tuza tuza. Imyaka 30 wumva ndimo nkubwira ihwanye n'amateka yabaye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ikintu bita jenoside yakorewe Abatutsi 94. Ubusanzwe twebwe twari abana babiri mu rugo iwacu. Nari mfite mukuru wanjye bitaga Iribagiza Jeannette. Ari nacyo ngira ngo nkubwire. Jenoside yarabaye, iba yarashatse nanjye narashatse. Ntabwo byigeze bitugendekera neza. Mwana wa Jenoside yarabaye, bica Abatutsi, bica impinja, bica abagore, bica abagabo. Sinigeze mbona umurambo wa mama wawe Jeannette. Mama wanjye Iribagiza Jeannette? Sinabwo uri mama wanjye. Ubu ngubu nubwo ubona ndi mama wawe, ndagira ngo nkubwire ko mama wawe ubusanzwe bamwishe muri jenoside. Kuri mama wanjye se mama? Oya mwana, uri umwana, umva tuza mwana wa tuza. Uratuma ni ikinangaga. Ubu ni ikinangaga mwana wanjye. Tuza, mbabarira utuze mwana wa, mbabarira utuze.